amaraso afashe mu gihe cy'imihango, afashe cyane mu gihe cy'imihango biterwa n'iki? Mu gihe cy'imihango kuva amaraso ni ibintu bisanzwe, ariko none iyo uva amaraso afashe cyane cyangwa se n'amaraso arekuye cyane, haba hari ikibazo kandi haba hari ikintu kibiri inyuma gishobora kuba kiri kubitera. So ngiye kukuganiriza muri iyi video, ngiye kukuganiriza ibintu bitanu bishobora gutuma uva amaraso afashe cyane mu gihe cy'imihango, kuko ni ikibazo. Nubwo nyine amaraso ni liquid, ariko nanone iyo yabaye solid ni ikindi kibazo gikomeye cyane. So ngiye kukuganiriza ibintu bitanu biba biri inyuma y'icyo kintu, biba biri inyuma y'uko kuva amaraso afashe cyane mu gihe cy'imihango. Ku mwanya wa gatanu rero dufite icyo bita indwara z'amaraso. Ushobora kuba ufite umuvuduko w'amaraso mukeya, ibyo bita hypo blood pressure. Ufite umuvuduko amaraso nyine agenda gakeya, umuvuduko w'amaraso mukeya cyangwa se amaraso agenda gakeya. Icyo gihe iyo urwaye ubwo burwayi mu gihe cyawe cy'imihango, uzana amaraso afashe cyane, kuko amaraso agomba kwihuta, cyangwa se abagomba cyane no mu gihe amaraso atabasha nyine guca mu ntuza. Ari ukuntu amaraso afata cyangwa se akavura, bitewe n'uko imbaraga zo kugira ngo imitsi pushinge ziri kuba nkeya, akaba coagulated cyangwa se akavura. Then nawe waba ufite ubwo burwayi mu gihe cy'imihango, bikagenda ukazana amaraso afashe cyane. Ku mwanya wa kane rero turahasanga imirire mibi cyangwa se ihindagurika. Niyo mpamvu akenshi iyo uri umukobwa cyangwa se umugore ugomba kwita ku mirire yawe. Imirire yawe igomba kuba myiza, ikaba igizwe n'indyo yuzuye, n'imboga n'imbuto ntibibureho, ariko by'umwihariko indyo yuzuye, ibikomoka ku matungo, imboga n'imbuto, ibitera imbaraga, ibirinda indwara. Ibyo byose ntibibure ku mafunguro yawe, kuko iyo ubikoresha biragufasha, bituma utagira ibyo bibazo byo kuva ayo maraso nyine avuze cyane cyangwa se afashe cyane. So rero imirire mibi nanone iri ku ruhembe rw'imbere mu bitera amaraso kuvura. Iri ku mwanya wa kane mu bitera kuva amaraso avuze cyane mu gihe cy'imihango. So ku mwanya wa gatatu turasanga gukoresha imiti. Ushobora kuba ufite uburwayi butandukanye, right? Ushobora kuba uburwayi bugiye butandukanye. Rero waba uri gukoresha iyo miti bikaza gutera ikibazo, waba uri gukoresha iyo miti bigatuma no mu buzima bw'imihango bwawe, wowe mukobwa cyangwa se umugore, bihinduka bitewe n'imiti runaka unywa. Rero icyo cyo nacyo ni ikibazo, uba ugomba kujya kuraho muganga, wambwira uti muganga, imiti uri kumpa iri kuntera uburwayi, ndi kuva amaraso avuze, cyangwa se hari ibindi bintu biri kuntera. Byaba byiza ugiye ukamureba nabwo akagira icyo yagufashaho. Ariko none imiti ivura ikintu kimwe, by'umwihariko iyi miti yo kwa muganga, ariko igateza n'ikindi. That's why ushobora gukemura ikibazo cyawe ari bishoboka, ugomba gukoresha organic cyangwa se ama herbs, imiti isanzwe y'ibyatsi, cyangwa mu Rwanda tuyita Kinyarwanda, ariko irakora. So gukoresha imiti nayo iri mu bintu bitera ibyo bibazo byo kumva amaraso avuze cyane mu gihe cy'imihango. So ku mwanya wa kabiri hari uburwayi bwo muri nyababyeyi, bwo ushobora kuba ufite ibibyimba, ushobora kuba ufite kanseri, ushobora kuba ufite uburwayi bugiye butandukanye bufata nyababyeyi, then bikaza gutuma ugira icyo kibazo cyo kuva amaraso avuze cyane mu gihe cy'imihango. So ku mwanya wa mbere nanone hari ihindagurika ry'imisemburo. Oestrogen na progesterone ni umusemburo abagore cyangwa se abakobwa tuba dufite kandi tuba tugomba kubura. So iyo igenda ihindagurika rero itera ikibazo. Ishobora gutera kuva cyane amaraso adafashe, ukava cyane. Ishobora gutera kubabara cyane, ariko nanone ishobora gutera kuva amaraso avuze cyane. Nabyo ni ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu rero iyo buri mukobwa cyangwa se umugore ugomba kwikurikirana akenshi, kugira ngo umenye ikintu kiri kugutera ibyo bintu, cyangwa se umenye ikintu cyishe ibyo bintu. Niba uri gufata imiti ukamenya ese iyi miti ko ndi kuyifata iri ku affect iki mu mubiri wanjye, ndi gukira n'ibyo, ariko nanone ugahita umenya next step. Niba hari ikintu kindi kiri kwangirika mu mubiri, ukamenya ko ubwo ubutaha hari ikindi kintu ugomba kugira, nyine hari ikindi kintu ugomba kuzajya kwivuza, cyangwa se muganga ashaka kugufashaho. Rero nibyo
n'ibyo ngibyo. Kurya rero nabyo ugomba gufata kurya neza ntabwo bihenda. Kurya neza si ukurya inkoko, ifiriti, ibiki, cyane ko biriya sometimes bitera ubundi burwayi. Ariko iyo ufite dodo zawe, ku muntu uri mu cyaro, ufite ibishyimbo, ufite n'ibirayi, amatunda n'ibintu byimeza ahantu hose, ibinyomoro n'amapera, izo n'imbuto zirabonetse, iyo ni indyo yuzuye. So imiti nanone akenshi ntitukihutire gukoresha imiti cyane cyane iyo ufite uburwayi. Ushobora kuba urwaye amatwi, amaso, ibyo ni ibintu bitagomba gutoletinga, n'ubundi burwayi, imivuduko n'ibiki. Ariko mu gihe ari akarwara ushobora kuba wowe wakifasha, ntabwo ari byiza ko dukoresha ibintu byo kwa muganga cyane. Iyo mindset abantu tugomba kuyigira. Ariko noneho mbere yo kugira ngo ujye kubyivuza, biba byiza ubyirinze mbere, ukirinda en general, ukirinda kugira ngo n'ubundi kwivuza birahenda. Kwirinda rero ni ibintu biri simple, bikoze hakiri kare. I think there is nothing dying over there, so nothing they die over. So you better know all of that. You have to be aware of all of that. Niba ari ikintu cyahindutse ku mubiri wawe, be aware. Niba ari ikintu runaka kitari kugenda neza muri reproductive system yawe, you were aware. Bimenye kugira ngo wirinde hakiri kare. So ibyo byari ibintu 5 bishobora gutera umugore cyangwa se umukobwa kuva amaraso avuze cyane mu gihe cy'imihango. Ubutaha tuzaganira ku cyo wakora niba uva cyane, niba ubabara cyane mu gihe cy'imihango, niba uva n'amaraso avuze cyane mu gihe cy'imihango, ndetse n'igitera uburibwe mu gihe abagore cyangwa se abakobwa bari gucura. Ariko nabo baracura, by the way, nk'ababikira nabo bakira abakobwa, so baracura. So tuzaganira ku bintu bitera uburibwe mu gihe cyo gucura, n'ibintu nyine abantu bashobora gukoresha like tips ushobora gukoresha mu gihe ufite ibyo bibazo byose byo kubabara, byo kuva cyane no kuva amaraso afashe cyane. So please subscribe, like, share and comment.